umuyoboro nyawo ijuru n'isi bifitanye uriho kubw'urukundo rwawe. Isi yaremwe nawe n'ijuru ryaremwe nawe kandi byose n'urukundo rwawe rwatumye ubikora. Mwami wacu, Mana yacu, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Isi uyirema ntiwemeye yuko iba ku gasi. Wayitakishije ibiturebesha amaso yacu ndetse imitima yacu ikabyizihirwa ikishima, byose ni kubw'urukundo rwawe. Urukundo rwawe nirwo turiramo, nirwo tunyweramo, urukundo rwawe nirwo tugenderamo. Data wa twese, urukundo rwawe rusumba izuba, rusumba ukwezi, ikuzimu rugerayo. Urukundo rwawe rwatumye Yesu Kristo aza mu isi ngo njyewe ndushyi anduhure. Urukundo rwawe rwatumye Yesu Kristo aza mu isi ngo njyewe mbohe ambohore. Urukundo rwawe rwatumye Yesu Kristo aza mu isi kugira ngo abarira bishime. Urukundo rwawe rwatumye Yesu Kristo aza mu isi kugira ngo yumve gutaka kwacu no kuniha kwacu, byose n'urukundo rwawe. Urukundo rwawe rwatumye na cya kirara cy'inzererezi sacyakira. Urukundo rwawe, Mwami wacu, Mana yacu, rwatumye umena amaraso yawe kugira ngo uyu munsi amaraso yawe atweze, adutunganye, adukureho imyanda n'ibyaha n'ibicumuro twaterwaga n'umwanzi. Urukundo rwawe rwatumye, Mwami, utegera umugongo abakubita kandi n'umusaya wawe ntiwawubahisha. Urukundo rwawe nirwo ruhaye umubyeyi gutwita akabyara. Urukundo rwawe nirwo ruhaye abana gukura. Urukundo rwawe nirwo rutugize abasore n'abakobwa. Urukundo rwawe nirwo rutuma duhindurirwa amazina. Igihe twitwaga yuko tutazaba abagabo tukaba abagabo, igihe twitwaga yuko tutazabyara tukabyara, igihe twitwaga ko turi mayibobo tukaba abanyacyubahiro, urukundo rwawe nirwo rukora ibyo byose. Urukundo rwawe nirwo rwatumye abarozwe barogorwa. Urukundo rwawe nirwo rwatumye abari barazirikiwe kunda uzizirikura bakabyara abana bazima. Urukundo rwawe nirwo rwatumye abari abasazi bakizwa ibisazi byabo, abadayimoni bari barabishe barabazonze birirwa mu ruzerero bizengurukaho, ubagirira impuhwe kubw'urukundo rwawe barakira baba bazima barashima izina ryawe. Mwami, urukundo rwawe nirwo rwatumye ushyiraho umuyoboro uduhuza n'Imana turi mu isi. Urukundo rwawe nirwo ruduhesha kugirana ubusabane nawe turi mu isi, ukatuganiriza mu gihe cyo twihebye tudafite abatuganiriza. Urukundo rwawe rukaduhumuriza, rukaduhesha kwihangana, rukatwuzuza ibyiringiro. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Urukundo rwawe nirwo rugera ku mpfubyi zigaseka zikishima zikanezerwa kuko wazibereye inshuti izikunda. Urukundo rwawe nirwo rugera ku bapfakazi bakizihirwa ndetse ibyishimo byabo bikabasaga, umunezero n'amahoro bikaba muri bo, bigatura muri bo kuko ubabereye se kandi ubabereye umugabo. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro kubw'urukundo rwawe rwiza udukunda twabari mu isi.
urukundo rwawe nirwo rutuma abari barwaye cyane ndetse bikomeye barashyizwe muri koma basohoka ari bazima bashima izina ryawe. Urukundo rwawe nirwo rutuma abari barwaye indwara z'akarande ndetse zari zarabazonze baboshywe cyane bazikiruka bakaba bazima bagahimbaza Imana. Icyubahiro ni cyawe. Mwami wacu, kubw'urukundo rwawe turiho uyu munsi, turiho kandi n'ejo tuzabaho. Kubw'urukundo rwawe ntacyo tuzaba, kandi isi guhindagurika kwayo no kwivumbagatanya kwayo turi mu rukundo rwawe ntacyo bizadutwara. Byose bizashira, ubwami bwose buzashira, ingoma zose zizashira, ariko urukundo rwawe ntiruzashira. Ijambo ryawe muri Yohana 3:16 nk'uko ribivuga, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikintege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho iteka. Mwami, ntiwemeye yuko ndimbuka, ntiwemeye yuko ndimbukira muri iyi si, ahubwo watanze Kristo atanga ubugingo bwe, amena amaraso, yemera kuza kuncungura njyewe mubi. Si ndo gupfa, ndo kubaho, rwatumye Yesu Kristo aza atsinda umwanzi kugira ngo uyu munsi mbeho nkomeye kandi nkomejwe nawe. Mpesha umutima wo kumukunda kandi no kumwizera kugira ngo ntazaboneka mu irimbukiro. Mana, mpesha umutima wo kumukunda. Ijambo ryawe nk'uko riri mu Bakorinto 13:4-8, urukundo rurihangana rukagira neza, urukundo ntirugira ishyari, urukundo ntirwirarira, ntirwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni, ntirushaka ibyarwo, ntiruhutiraho, ntirutekereza ikibi ku bantu, ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi, ahubwo rwishimira ukuri, rubabarira byose, rwizera byose, rwiringira byose, rwihanganira byose. Urukundo ntabwo ruzashira, guhanura kuzarangizwa no kuvuga izindi nimi kuzagira iherezo, ubwenge nabwo buzakurwaho. Ariko urukundo rwo ntiruzashira, ruzahoraho. Mwami, ngwino utwigishe gukunda. Kubw'urukundo ruke dukunda abadukunda, kubw'urukundo ruke tugirira ineza abayitugirira, kubw'urukundo ruke twima abadusabye kandi dufite ibyo twakabahaye. Mwami, kubw'urukundo ruke tuguriza abo dutekereza ko bazatuguzurira. Mwami, ngwino, ngwino twigishe gukunda. Waduhaye urugero rwiza, waduhaye urugero rwiza hano mu isi. Uri Imana igirira neza ababi n'indashima, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Twigishe gukunda Mana, twigishe gukunda, uduheshe gukunda abanzi bacu, uduheshe kubagirira neza, uduheshe kugirira
umutima w'urukundo utuma tuguriza abantu tudatekereza ko bazatwishyura. Mana, ngwino twigishe gukunda, ngwino twigishe gukunda, maze ingororano zawe wateguriye bene abo bantu natwe tuzibone, turusheho gukomeza kuba abana bawe. Mwami, ngwino twigishe gukunda, ngwino utwigishe gukunda. Mana, werekanye urukundo rwawe udukunda ubwo Kristo Yesu yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Ni urukundo rwawe rwabidukoreye. Mana, ngwino twigishe gukunda, ngwino duheshe kugira urukundo ruri muri wowe, kuko ngo ibyari bikuzuye ngo ni ubuntu bukurikira ubundi. Mana, ngwino duheshe kugira urukundo. Urukundo ni rwo rwari rukuzuye, kuko ni rwo rwatumye twaba biducungurwa. Ngwino ukure ikibi muri twe Mwami, ngwino ukure urwango muri twe Mwami, ngwino ukure Satani muri twe ashaka kuduhumya amaso, akatwibagiza urukundo, akatwibagiza amategeko yawe, akatwibagiza Data ibyakatugiriye umumaro. Ngwino ukure urwango muri twe Mwami, urwango rubyutsa intonganya, ariko urukundo rutwikira ibicumuro byose nk'uko ijambo ryawe riri. Mwami, ngwino ukure intonganya muri twe, ngwino ukure urwango muri twe, ngwino ukure kubudika kw'igicu cy'umwijima mu buzima bwacu. Umucyo wawe, ubwiza bwawe butuvire, urukundo rwawe rube mu mitima yacu. Ibihe tugezemo urukundo rurakamye mu bantu, ariko urukundo wagaragaje mu mwana wawe Yesu Kristo akaduhindura ubwoko tutari ubwoko, akamena amaraso arusha igiciro ifeza n'izahabu, kandi akamena amaraso atagira ibara, atagira inenge, amaraso y'umwana w'intama w'Imana. Ngwino uduheshe kugira urukundo mu bihe nk'ibi dusohoyemo. Mwami, turagushimiye kongera ukatugarukaho, turagushimiye kuduhinduriye ubuzima, kandi ubuzima uduhinduriye ugujuje mu rukundo Mana, kandi n'imbaraga zo gukomeza kuba mu mwanya ukwiye wo gukundana, kandi ukadukuramo urukundo rw'akamamo, ahubwo ukaduha gukorerana mu by'ukuri, kandi tugakorerana dukundana, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.